Waramutse mana, uyu munsi ni kuwa kabiri ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatandatu. Ntangiranye uyu munsi n'intego imwe, nkusaba kugira ngo ukureho buri bariyeri zose zamagarukiye zishaka kumagarika no kumbuza gutera imbere. Anze kubaho nyiri gukandamizwa n'ubwoba, gushidikanya cyangwa se n'itsinzwe. Uyu munsi ndahamya nemeza ko ijuru riri ku ruhande rwanjye, ko buri bitero byose bivi kuzimu, byose bimpagurukiye, byose biri buze gutsindwa bigashyirwa hasi kano kanya. Data, zamura kwa kuboko kwawe ukureho buri mitego yose y'umwanzi, buri minyururu yose y'umwanzi yansubizaga inyuma. Azurimbure buri rutare rwose ndetse na buri rukuta rwose rwari ruhagaze mu nzira zanjye, buri magambo maba mvugwaho, buri shyari ryose ngirirwa, ndetse na buri myambi yose yoherezwa ku buzima bwanjye, maze uyisubizaho yaturutse, kandi yose uyica intege, nta mbaraga, nta n'icyo yantwara. Ubu kano kanya ndemeza intambara yanjye kugira ngo ngirwanirwe nawe Yesu, yari igamije kunshyira hasi kugira ngo uyineshereze, uyindwanire. Kandi ubwoba bwose, ibinci intege, ibyari bimagurukiye byose mu buzima bwanjye, ndemeza ko umwami wanjye Yesu abitsinze kandi abishyize hasi. Ndetse ndagira ngo buri majwi yose yaragamije kunca intege no kunsubiza hasi, yose uyacecekeshe, maze unyambike umwuka wawe wera Nyagasani, maze umwuka wo gukomeza guhangana n'ikibi, maze unkomeze mu kwizera kugira ngo nkomeze gukomeza ubuzima, kandi ukomeze kumpa imbaraga zo kunesha. Reka ijuru ribashe gufunguka ku buzima bwanjye, rifungukire ubuzima bwanjye uyu munsi, maze ufungure buri muryango wose mu buzima bwanjye, ufungure buri bintu byose byari byarakwamye mu buzima bwanjye bitabasha kuza, maze ibintu byose bitangire kugenda mu buzima bwanjye, maze mbashe guhagarara mu munsi w'intsinzi ndetse no kuvanwaho n'ikibi n'icyaha. Umbabarire gukiranirwa kwanjye kose, ahubwo uyu munsi wanjye wose ubane nanjye, ndetse n'igihe nabasha gusobanukirwa ibiri imbere byose. Ukomeze unyobore kandi ufungure amaso yanjye mu buryo bw'umwuka kugira ngo ndetse mbashe no kukumva, ufungure n'amatwi yanjye kugira ngo mbashe kumva ndetse no kubona, kuyoborwa nawe n'umwuka wawe wera, kugira ngo mbashe kubona ibisubizo ndetse bituruka iwawe, no kumva amabwiriza umpereza n'ijambo ryawe, kuko nta ntwaro n'imwe yacuriwe ku ndwanya izagira icyo intwara, kandi bukomeze imbere ndibutsinde ku bwawe, kuko nshobozwa byose nawe Yesu Kristo wumva imbaraga, kubera ko wowe Nyagasani niwe murinzi wanjye, niwe bwihisho bwanjye, niwe buturo bwanjye, ni wowe shema ryanjye. Ibyo byose mbisengeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amina. Nawe andika amina muri komantere.